ise yitwa nde, nyina yitwa nde, sekuru yitwa nde, nyirakuru yitwa nde. Ayo mazina nibo yazi ndabemerera, ariko niba utayazi muhite mumvira hano ntuzanagaruke muri ubu. Nubwo mwarira nk'ay'imbogo ntago byakunda, haguruka toka. Ikindi kandi urumva niwongera kuza kuramo icyo kintu kwanza urimo kudutera umwaka. Papa kano gatuma abakobwa babeza. Baba we uyu ko atakambaye ni mubi, ko atakambaye ni mubi. Wakwema icyo kintu mumpaguruke muvira toka genda mwangegera mwe. Ejo ndanaguhamagaye ngo umarize amafaranga ngo umwana yarwaye wanga kuyameza wehereza irambaye yawe umutsira ngo dukiranuka rero. Notsurashuri ntago dukiranuka. Nifuza iki? Ndifuza iki none nifuza iki? None reka nkubwize ukuri noneho sivyo nubone bamaze kuvuga ko banzi reka nerure. Urazwi wabaye cyangwa sivyo nzanira umwana wanje aze tubane cyangwa se umvire mu buzima. Iryo ni itabi. Nimba utabishaka ndagusohora. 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 Bana banje rero mbabwire, murabona ko nshaje, ndimo ndasatira mu zabukuru. Isa n'isaha nshobora gukora imipfu kubera ko ntawe umenya igihe cye icyo ari cyo. Muri kunyumva neza? Muri iki gihe tugezemo nta mubyeyi ugitanga umunani, sibyo? Mumenye neza ko ibi byose dutunze ni ibyanyu. Muzabicuranwemo, muzabirwaniremo, muzagira icyo mupfa. Turumvikana? Muzakundane nk'uko nanjye nabakunze. Sawa? Ikindi kandi mutekereze neza ku nshuti mugendana. Wowe uri kunyumva? Ntuzibeshye ngo ushake akagabo k'amafuti kuko ntacyo kazakubanira. Okay, nimukundana nta kibazo, ntacyo nabaveho, ariko kwicara ku gasonga bugari waricaraga mu madiva nkaya ntabwo ari byo, sibyo? papa. Nawe rero byumvireho, nujya gushaka umukobwa kandi ndakeka nta gahunda yo kugenda mfite vuba. Uzashaka umukobwa umuzane umunyereke, apana gukora ibintu byo gukwepa kwepa. Nzamuzana hano. Yego, urabona ko utangiye kumera ubwanwa, sibyo? Yego papa. Kora hano aho iwawe apana ubwanjye. Wabonye ko bwatangiye kuza? Yego. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ahari ubwana haje ubwanwa. Ntabwo umeze nk'uyu mushiki wawe uzapfa urwanya. Ntabwo rwaza nubwo wateka ibere gashya. So icyo mbabwiye nuko mugomba kumenya ko muvindimo ibi byose dutunze hano n'ibyanyu. Akira ikimenyimenyi iyi si kontaki. So manu reba iyi marike urayizi? Toyota. Papa. Thank you. Noneho wowe reba uriya musozi uri hariya, ririya shyamba ryose, ariko ntuzibagirwe mushiki wawe. Oya ntabwo nabikora. Noneho rero wowe ako se ndababwira kugeza ryari? Ugeze muri kaminuza mu mwaka wa kangahe? Iyo umubyeyi agutumye ku ishuri ntugire ngo abagukunze cyane, abagira ngo uzirwaneho, sibyo? Uzitunge nawe ugire imitungo yawe ku ruhande, ntayo nzagusaba. Ariko kimwe Edi, genda ndebere icupa ryanjye nasize hariya mu cyumba.
noneho wowe nawe genda ujya kuri butike uzane itabi yirukanka hari amafaranga yanjye ari zari za yose se za yose uzane 3. nayishimiye kuva mu muntu nishimiye Shaka nkuko nabikubwiraga nyine byari buri muri gahunda. Ariko ukunda amazi. Ukunda amazi. ariko amazi aba ari meza ku muntu. Umubiri w'umuntu aba ari meza. Amazi ndayakunda cyane. Uzi ko cyo kumwe bagenda ko. Uzi gukubita umuvumba ariko. Kirogoya nibajya babona. Kambihorere sibyo? Rero kono gahunda iteye sibyo? Nzagusubizayo vuba. Twongere twidumbaguze. Se ntabwo uranenjira duri mu rugo naho. Okay, ahubwo tuvuga kuri phone. Na phone ni zana genda mu mama. Kanumve. Gusa wakoze pe wakoze wowe impanuka ndaguhamagara. Nta kibazo. Afite amaboko yoroshye nk'ipamba kabisa. Nari bikagenda. Sawa gerayo. Nabarebaga ibyo mwakoraga byose. Nta muntu uramuzi se muri kumwe. Izo kwa mbere kufite ikibazo. Sheri wanjye akunda ukuboko bw'ikige mwigize ibiki. Kare. Ubwo ufite igihe kibazo. Ubukobwa bw'ikige ubuki kumva reka mubwire wandaya we. Kararuganye umva mana itazipatira. Kaganye kwa nyoko. Ndakwiyanye. Oya uretse mubwire. Urana sheri wanjye dufitanye n'umwana. Rero ngo abagushuka ngo ndagukunda. Urana umuntu w'umugabo. Dufitanye umwana nubwo tutabana. Busheri ni sheri wanjye. Umugabo wanjye kwera icyo abakobwa muri isi bisigaye mwarimigije ubonye ndi kumwe nawe ibihe byiza turimo wibebeje soni wowe ngo ni sheri wawe kuko ubonye ibihe byiza turimo ariko ibihe byiza we nawe uzabigeraho sheri tegereza uzabigeraho uri kubona ushinga ku buryo uramujama yawe wowe ntabwo nshinga ko bita niko sarakuramo ingofero turebe ubundi nta n'umusatsi wanze n'akanyeshuri utamubwira nakwerekanye nta mikino bafitanye nawe uri kunyumva udakora sinye ngo ni sheri wawe nawe ukubita ngo ni sheri wawe nta n'isoni ngo ni iki oya ngo ni iki cyawe babwira ngo ni iki cyawe umugabo wanjye ngo ni sheri wawe ko gasagoza ubundi ubwo muntu nyuzwa aha se bangaho wagiye kubona ukuntu ureshya ngo ni sheri wanjye turebera mwako ndaye mwako ni nyoko ziba Diko kareshya nk'ifunika tugatsindwa Gira Ubwo kibuko cyagato. akupa kupiki Ariko none uyu nguyu. bantu nyumve Ukayimena. Mwayimena ese ndandeba ikameneka bantu mbwire irahabara n'iryari iki hawari nakubwiye ngo rirahabara mbabonanye n'iryari Wase ushinzwe iki kugira ngo mbazo? Ushinzwe iki ese utekereza ko imbaranenda ubiguha uburenganzira bwo kuvuga abandi bakobwa Ese ubu ibintu kuvuga ni ibiki ubu? hari ibintu ndi kuvuga Se banza mu phone yanjye.
banza unsubize ibyo nkubajije. Banza umefone yanjye. Banza unsubize ibyo nkubajije. Senda gusubiza ibiki? Irahabara iranda ntabwo yinkora ni indage. Iranda ni yeye. Ese uwo muntu uri gutuka ninde bundi? Kanakomera. Akumira kahayiko. Nk'aba bantu sinzi. Babari. Ntabwo tukiranuka uyu munsi. Sinshaka kwiteza ubuyobozi. Babari imeze bitadebera. Wewe warebye ibyawe. Debera kure. We tonde mubeba. Usicyo nshinzwe hanga cyane nacyuze. Dushinzwe byose ntabwo. Ubonye miki mubyuka musakuza muri iki gipangu hanga ceceka amatwi. Wowe habari yuko mbona wasaze. Eva ariko muramwe musakuza. Undi muzi icyo nshinzwe hanga cyane nakyo muzi. Mubwira ndekure. Akure kukireka mubwire rero wa kigabo we. Umaze kuzana akavuye muri iki gipangu. Reka gene kiremo uniform urambona neza. Banza wumve uko bigenze. Gusohoka cyangwa ukitwara neza. Uhitemo kimwe ukora. Uzi icyo twapfuye n'uyu. Ibyo nibindeba si ubwa mbere mubonye hano ufite amatiku muri iki gipangu. Uranyumva neza. Banza wumve ibyo turi gupfa. Asuruza icyo nshinzwe cyane nacyuze. Wande kuri. Reka nkubwire rero. Kaze kiremo uniform urabibona neza n'ingaruka. Banza unyumve. Ejo ndanaguhamagaye ngo umwana amafaranga ngo umwana yarwaye. Wanga kuyameza. Wehereza irandaya yawe. Umunsi ngo dukiranuka rero. Nusurashuri. Ntabwo dukiranuka. Wifuza iki? Ndifuza iki none nifuza iki? None nifuza iki? None reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri noneho sibyo. Nubundi bamaze kuvuga ko banzi reka nerure. Urazwi. Wabaye cyangwa sibyo? Nzanira umwana wanjye aze tubane cyangwa se umvire mu buzima. Iryo ni itabi. Nimba utabishaka ndagusohora. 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 Okay, reka nkubwize ukuri. Sibyo? Ukuri nako ntakumva. Urayama nayo. Ndayaguha. Ariko ibintu tubigende neza. Sibyo? Bigende neza. Ntabwo byagenda neza mu gihe cy'ukoza mu ndaya nkaziriye. Nyine mereza phone nguha amafaranga, sibyo? Ayo nemeye ndayazi, sibyo? Si 15. Ngwiki? Nose arandusha kurenza. Ariko 15. Umwana akeneye imbuto, akeneye amata, akeneye kwambara, akeneye 15. Okay, ndagwa. Wese ubirya iminsi ngahe? Okay, ndagwa 20. 20 wabirya iminsi ngahe? Nose urashaka ngahe? Banza nawe ubare. Umwana akenera iki buri munsi? Zana phone nje mwoheza amafaranga. Ntabwo byavamo. Kandi mu gihe ukivugana n'irandaye. Ntabwo njyana tuzumvika. Reka tujye hanze, sibyo? Turiga kwiteza rubanda. Tujye hanze tujye. Niwe wabiteje. Nyine nta kibazo nganyuma. Yaba kubonye uri kwirukanka mu ndaya maziriye kandi ufite umwana. Nyine katwumvikane, sibyo? Ndacyagukunda. Uracyankunda. Nuko nabyemeye gufasha umwana nzamuka tujye hanze, sibyo? Yohereze. Ndayohereze we nta. Nakubwiye ngo yohereze. Jewe ndabikora. Kugereka nawe kugira amahano cyo. Akamahani cyo babiteye. Amahani bikijye n'ibyo. Mudugudu maze ngo domo. Ohereza nigende. Umwana wanjye musize wenyine. Sisi ya nimero yawe se? Wakohereje. Ndamoto ariko barakugonga. Sheri. Papa. Rero rero ikintu nashaka kukubwira. Cyagiye nyine bushize. Ndibuka ko wambwiraga ko nakuze nazana ibwanwa. Nyine nkuko ubona uyu mukobwa turi mu rukundo nyine nari mukuzana ngo akwereke. Umukobwa mwiza dukundana. Tumaranye iminsi dukundana. Mwahuriye? Twahuriye ku ishuri. Mwigaga. Iryo shuri mwahuriyemo ni irihe? Mwari mugamye, mwari murimo kwiga, mwari muri hagana. Twari turimo turiga. Imunegera garuka. Igira hino vuze papa. Ariko ibyo nakubwiye aka kanya koko urabyibagiwe. Ya. Nakubwiye ngo iki? Haguruka uhamagare mushiki wawe hano. Ndavuze. Iravuga. Cyangwa ngo ukure ku munani naguhaye sho. Eddie. Eddie.
Karame. Akaje papa akakubwira cyangwa akabirora. Hagenze ndabona. Edi. Karame. Shora hano umwana wanjye. Eko. Uyu musaza wawe ubwenge bwaratembereye cyangwa. Nakubwiye ngo nimukorane. Mimi se noe. Kwanisha ribera. Bite. Ababyeyi barabona kabisa. Sare wambwiye ngo nzashaka ukuntu nkora. Ese nakuze. Sinashatse umukunzi wanjye. Ubu rero ugiye gutuma nzasaza mbabaye. Oya papa ntabwo ari ugusaza babaye sibyo. Basi mbabarira nyumve nuko bandamukunda n'umukobwa afite nakunda n'umupapa. Seyo wanditse. Wowe urumva ako gatwe kawe ugashiremo ubwenge cyangwa nzaguhondagure bigira inzira. Ntabwo ujya wumva amatwi ndavuga bikanyurana bigahingukira hano. Ndakubaza ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Kiwe Yambara ibintu by'indaya. Maraya mbaya nunzaniye koko. N'icyo nituye. Papa nagushira Ibi nituje kwereka papa. Nawe gabanya guteranya ngo. Gabaye gangana namufashe papa ndebera. Yambaye ingofero imbere yawe kuramo ingofero wawe mbafu. Ingofero. Urugo rwanjye urazana wambaye ibintu by'ibigofero. Papa mbabare basi sibyo. Rero sibyo? Niba umukunda wowe uzi gute ko agukunda? Kandi dukunda tumuranye umwaka wose dukunda. Yitwa nde? Nta nubwo wambwiye izina rye. Nita Christian. Iwabo ni Kagarama. Kagarama okay, aho ngaho ndahazi. Hanyuma ise yitwa nde? Nyina yitwa nde? Sekuru yitwa nde? Nyirakuru yitwa nde? Ayo mazina nibo yazi ndabemerera. Ariko niba utayazi muhite mumvira hano ntuzanagaruke muri ubu. Ibyo nakubajije babyumvise. Nakubajije ise yitwa nde? Nyina yitwa nde? Sekuru yitwa nde? Nyirakuru yitwa nde? Noneho nubishobora ayo mazina nuyambwira. Ndashiramo imiyaga wenda mbagabari. Kutavuga. Bayitwa Liseni Mudugudu. Inde? Amwita Liseni Mudugudu. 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 Okay. Nyina Amwita Liberata. Liberata. Sekuru ubyara se. Nyirakuru ubyara se. Sekuru ubyara nyina. Papa wambona. Nyirakuru ubyara nyina. Sindi umukobwa we ntabwo azi kwivuga papa. We ntabwo wakwivuga. Muje kunyereka amarira ngewe. Yesu kuri barayitwa neza. Mbare kabiri musoke hano. Uzunsubije iki? Ngewe nzajye gukwa ahantu ntazi. Eki? Nubwo mwarira nk'ay'imbogo ntago byakunda. Haguruka toka. Ikindi kandi urumva ni wongera kuza kuramo iki kwanza urimo kudutera umwaka. Papa kano gatuma abakobwa babeza. Baba we uyu ko atakambaye ni mubi. Ko atakambaye ni mubi. Wakwema icyo kintu. Mumpaguruki muvira. Toka. Toka. Genda mwangegera mwe. Sike. Sire gusa. Wabonye? Ibyo nababwiraga na ntundebe. Nawe ni wibeshya. Ni wibeshya. Umukobwa wanjye uziko uri umukobwa wanjye wenyine. Uri imfura ukanikurikira. Ni wibeshya. Ukanzanira ingegera hano. Zakwereka. Nzagutenguha papa.
uretse mbabarira ndagusabye ahubwo ngenda gusabye uyu niwe tuziranye nawe ndakumenya nawe turavugana ntugire ikibazo uyu muntu muraziranye uruwe kurya yita sheri bwira uruwe ndakubaza uyu muntu muraziranye nziranye nayo suko n'ubugenzeranye wibeshye si Christella wiki nasi iryo zina ndaritoraguye we tuzi wenda uramenya byinshi uruwe kurya uzuvanga kubikira ntabwo nshaka kuza nabo twapfuye murimo muramvanga mwe muri kunjagaraza ari n'ibindi birimo mu rugo binjagaraza niba rero kuba Christella benshi se sheri ko twari dufitanye gahunda sibyo ko twari dufitanye gahunda aka kanya uhinduye imyenda ute oya sibari agamba ndi kumva kumva natubwiye iki ibintu biri hano ni ibikina narimo ndabasha gusobanura sheri ngiye kubona ngiye nkundana nawe mu mwanya gatoya masegonda ubundi uramenya iki byihishemo ibintu ni ibiki muri ntabwo ngenda sheri wawe winyegera aho guma ese kuri kumunga aka kanya umunze gute muze se ahubwo turi mu mazi kutamungagara ngewe se okay nacyo urankunda nunkunda iki ni icyambere ngiye nakundanye nawe iki ni icyambere wivuga nakundanye nawe umva uyu ni sheri wawe ni musaza wawe ni ibintu bibiri nshaka sheri wanjye uko ngiye nawe ntabwo muretse twumvikane sinzi ko witwa sinkuzi n'ubwa mbere nkubonye nawe n'ubwa mbere umbonye uyu mukobwa amaze kumutekerwa mu rugo barananyirukanye sibyo n'ubu muracyarimo muraca simbizi nakubwiye we tuza mbabarira aka kanya uri kunyibagirwa aho kamubwiye niba twarajyanye mu mazi ntabwo byanshimishije yego none se wari uzi ikinzanye byo kongera kugira ngo bigushimishe buretse gato uvuze ngo iki Christella nicyo utumva se ngo hoya ngo niba byaragize ute ntabwo byamushimishije nje kongera ngo bimushimishe kuki nabaye igicucu koko kuki nabaye ikigoryi ndagukunda winteranye na sheri wanjye uri kunyumva ntabwo nyukunda mu buzima wumva se va mu buzima bwe ni wabwiye n'ubwa nyuma mbabara gato brada mbabarira bwa mbere n'ubwa nyuma ntuzongere kuntekereza muri utwe rwa gicucu uneranyije na famiye hejuru y'ubu bugoryi reka nanjye nkubwize ukuri nawe kati zawe unyibagirwe ibintu ukoze byonyine ndakwibagiye umusibye mu bwonko n'urwo runigi naza nkarugukuramo wapusiwe ntega abakobwa b'iki gihe umwanya nataye ibishoro nashoye ndamwanze burundu ndamwanze ureba umuntu yaranzaniye ako papa uriya muntu nabonye wagira ngo amurya amafaranga uriya mukobwa ntabwo ari cyane yewe ntamwitegereje ukazana ubushanga buzirikanye gutya n'ingofero y'itama y'agaciro umva rero mubwize ukuri cyakora agakorwa ukoze gutya uriya mwaka nzi neza ko utazangarukira muri ubu rugo reka papa imyaka umwiriya ntabwo tuyikeneye ageze hano abantu bazima bariya bajye bahurira hanze ntibakaze mu rugo nibashaka bazahurire mu kuzimu ntabwo bazagaruka hano naba narabyariye ubusa masoni kariya gakobwa mbonye ari agashinzi siko nukakurebaga papa yakuyemo ingofero mbona utusatsi we umva cyakora naba rero niyo bisatsi nagiye kuvura nkajyana muri salo bagashyiraho ibishyashya naragenze ndabona koko mbega kariya gakobwa kabaye agakazana kacu ntabwo twashoboka byava ugarutse uragarutse papa mbabarira yace bwanguki papa mbabarira ujye undebera nese ubaye iki Jackson ukubiswe n'inkuba bigenze gute Jackson ubaye iki papa
mbabarira kuko ndabaye ikigoryi nagutengushye. Okay, ndakamaze ibyo nakubwiraga. Haguruka. Icare hariya. Mba. Muri Bibiliya handitse ngo kwanza reka maze nkubwira ikindi kintu kimwe. Umujinya w'umubyeyi uririrwa ariko nturara. Sawa? Muri Bibiliya handitsemo umwana w'ikirara. Wananiye se agatwara imitungo umunani yamuhaye akajya kujyana mu ndaya. Siyo ibyo nakubwiraga. Ariko konte yawe nyifungiye ubibone. Aya papa nanjye nashutswe n'uriya mukobwa ntabwo nari nzi ikijya mbere. Twagiye ariko ubwenge bwaratembereye bwagiye i Nairobi bwagiye. Nagiye nsanga ari dora n'undi musore barambwira ngo ni sheri we. N'umukobwa nawe yabyemeye ngo ni sheri we. Sinakubwiye ko nerekwa. Njyewe nabibonye kuri mukobwa ari inshinzi. Shinze gusa. Kabutinde ahubwo. We, Betty. Unyumve neza. Urumva? Jambo rya mukuru riratinda ariko nirihera. Mwahise ubibona? Ubuse nongere ngusohore. Aya mbabarira ko. Bagushakira imyenda mishya. Bakugurire ugende woge neza. Babage ikimasa kugira ngo umenye ibyo byanditse byera. Kuko niwongera zakugaruka. Ntabwo bizongera pe. Dore mushiki wawe nguyu. Sorry. Mushiki wawe nguyu. Ntararenga kubyo navuze. Sibyo? Wowe ibyo nkwemereye. N'impeta yanjye ya zahabu irimo hariya ndayikwambika. Gushakira imyenda myiza ayizana. Akanakonda akajyana muri salo bakongera bagasuke neza. Ariko uranzanira umuntu udafite umusatsi byibura. Noneho Uzongera kubaza papa. ndababaye buriya nababaye ariko ntabwo byarenga hano. Ntabwo bizongera pe. Okay. Haguruka ufata amazi woge uze baguha imyenda mishyashya hariya muri ntuza muri shop barya bayitanga iki kandi bayitanga iki Ami shop baguha imyenda mishyashya ugaruke hano urasanga babaze kimasa cy'umushishi urya none niwongera biriya byose ibyo naguhaye uzaba ubigisha. Bizongera. Sawa. Papa murakoze kumba barakaye ntabwo bizongera. Papa ngira ngo njye muri salo. Urajyayo. Rema amazi. Genda umushakira amazi. Sibyo? Umusaza wawe yitunganye hanyuma ngiye turajyana umushakira imyenda mishya. Papa ntabwo uzongera kujya mu bintu by'urukundo. Ngo iki? Mbwira kino kigo. Ntabwo uzongera kujya mu bintu ntukajye mu bintu by'amafuti. Iby'urukundo nta kibazo ariko amafuti niyo mabi. Mbafu nyangarakata. Sanga ziracyahari. Nyuma basanga nkabona namwangigirana. Iki kigabo nzakirukana muri iki gipangu. Nkorana urusakwanga iyo nkuma gusanga tugaserera. N'ubundi urasohoka ye ndicara ngaho uransanga kandi nanjye mfite cyo kujya gukora mu rugo ndagutegereza rero ndahacitse kugira ngo ndyo ncike. Urongera urakinga cyane n'ubundi urasohoka ndagutegereza ibyo wigira byose warancitse urasohoka ubugabo bw'imbwa gusa urasohoka ibyo wigeze